Muraho neza bavandimwe, muri iyi video tugiye kurebera hamwe uko ingurube zororoka ku muvuduko mwinshi ndetse n'uburyo ushobora kuzibyaza umusaruro zikaguteza imbere wowe n'umuryango wawe. Buriya tugira imiterere y'ingurube, hari imiterere y'ingurube ishobora kuba yaguteza imbere mu gihe gitoya maze ukabona amafaranga. Welcome ukurikirane akantu ku kandi maze wumve iki cyegeranyo cy'ukuntu ushobora kuba wabyaza ingurube ukayibyazamo amafaranga, ukayibyazamo umusaruro mu gihe gitoya cyane. Hari imiterere y'ingurube ugomba kubanza kumenya. Niba uri mushyashya akaba aribwo ugitungukira kuri uyu muyoboro wacu, uri umunyamahirwe. Ibuka gukanda subscribe, ukore ku nzogera, ukande na like. Iyi video izagere kure cyane ubifashijwemo nawe, maze uyisharinge igere kure. Hari imiterere y'ingurube tugomba kuba twagakwiye kuba tuzi, tukagomba kuba tuyisobanukiwe neza. Buriya ingurube ni itungo ryororoka cyane mu gihe gitoya. Buri mwaka ingurube ishobora kubyara inshuro ebyiri, buri nshuro ikabyara hagati y'ibibwana 8 kugeza ku bibwana 15. Ibi bituma mu gihe gito umworozi ashobora kugira ingurube nyinshi cyane iturutse ku ngurube nkeya yatangiriyeho. Ibi rero bikaba intandaro yo kuba byatunga amafaranga menshi cyane maze akitwa miliyoneri. Ikaze. Buriya ingurube zigira uko zororoka, hari ukuntu zororoka ku muvuduko mwinshi cyane. Ingurube ishobora kuba yabwagura ibyeyeka mu gihe cy'amezi 4 gusa, ikabwagura ibibwana byinshi cyane icyarimwe. Ikindi ni uko nyuma y'ibyumweru bike ibimaze kubwagura ishobora kongera kubyegeka. Ibi bituma zororoka ku muvuduko wo hejuru ugereranyije n'ayandi matungo. Rero dore uko amafaranga agenda aboneka ava mu bworozi bw'ingurube. Tugira uburyo bwinshi cyane ingurube zigenda ziduhamo amafaranga. Ubworozi bw'ingurube butanga inyungu nyinshi cyane ugereranyije n'ayandi matungo. Zitanga inyungu mu byiciro bigiye bitandukanye. Hari ukugurisha ingurube nto cyane, piglets. Kugura ahangaha twavuga yuko ari nka cya gihe ya ngurube yawe yabwaguye ikabwagura wenda nk'ibibwana 8 gusubiza hejuru, mu gihe watoranyije ingurube nziza zo korora. Ese ushobora kwibaza ahangaha ukavuga ati ingurube nziza cyane yo korora yaguha umusaruro nk'uyu nguyu wayikura hehe? Niba ushaka ko nzagukorera iyo video y'ukuntu watoranya ingurube nziza cyane yaguha umusaruro mu gihe gitoya, ibyo wagenderaho uyihitamo, unyandikire muri komenti iyo video uti turayikeneye. Nimbona komenti nyinshi cyane mwabivuzeho, iyo video nzayibakorera. Hari bamwe bahitamo ugasanga bahisemo ingurube zidatanga umusaruro vuba, ariko wowe
ukimara kureba iyi videwo ukande subscribe, ukore no kuzogera, ukore ahantu handitse all kugira ngo nindamuka na-uploadinze iyo videwo icyo cyegeranyo cy'uko rwatoranya ingurube nziza cyane yaguha icyororo cyiza izakugeraho mu ba mbere. Buriya ubworozi bw'ingurube butanga cyangwa se bwinjiza inyungu nyinshi cyane buciye mu kugurisha ingurube nto cyane, kugurisha inyama z'ingurube zifite isoko rinini mu Rwanda no hanze. Nibyo koko ingurube ni itungo ryororoka kandi umusaruro waryo ukenerwa ku masoko mpuzamahanga. Ibi bigatuma rero ingurube zikomeza gukundwa cyane, zikororoka hirya no hino, maze ugasanga ahantu henshi cyane barazorora kuko bazi umusaruro uzivamo. Ese waba wibaza impamvu ki uriya muturanyi Karangwa afite ingurube nyinshi cyane, akaba yaragurishije inka, akaba yiyororeye ingurube? Azi ibanga ryihishemo. Ibi ni ibintu rero utazumvana abantu benshi cyane bakubwira kuko bo bavumbuye ibanga. Ubundi ingurube nanone ishobora kwinjiza amafaranga, kwinjiza amafaranga mu bindi bisigazwa byazo nk'ifumbire, amavuta nabyo bigira agaciro cyane. Ibi rero uruhare ingurube igira mu iterambere ryo muri sosiyete cyangwa se ryo muri rubanda utazi. Kurikira witonze. Ni byiza kuri uno munota kanda like kuri iyi videwo. Ubworozi bw'ingurube bushobora kuzamura ubukungu bw'umuryango, bushobora kuzamura ubukungu bw'umuryango mu karere uherereyemo. Butanga akazi ku rubyiruko, buzana inyungu nyinshi zifasha mu kurwanya imirire mibi, buzamura amafaranga mu muryango no mu karere, bukagabanya ubukene. Iyi nama rero naguha we mworozi w'ingurube, inama naguha uteye intambwe yo kuba wafata uburyo ki washakisha amafaranga wifashishijwemo n'ingurube, ni ukumva aka kantu. Niba ushaka kuzamuka mu bworozi bw'ingurube, dore inama zagufasha. Hitamo ingurube zifite ubwoko bwiza. Kandi niba ushaka kuba wakorora inkoko zawe cyangwa se ukajya uturaga imishwi, welcome. Iyo amagi ubutaha 48 itwara umuriro wawe bitewe n'umuriro baguha, itwara umuriro w'ibihumbi 10 kumanura. Hanyuma iyo isumbuyeho rero iy'amagi 148, iy'amagi 192 n'iy'amagi 240 bitwara umuriro w'ibihumbi 20, hagati ya 20 na 20. Dore kandi ushobora kuba wazitegurira ibyo kurya bihagije, amazi, ukazikorera n'isuku. Iri ni ryo banga. Ugomba kuzikurikirana n'abavuzi b'amatungo. Uko uzitaho neza niko zororoka ku muvuduko mwinshi cyane kandi zikakuzanira inyungu nyinshi cyane. Rero icyo ugomba gusigarana, mubonye neza yuko mu bworozi bw'ingurube bushobora guhindura ubuzima, kuko hari benshi cyane batanga ingero nyinshi cyane bwateje imbere, bwahinduriye ubuzima bwabo. Uyu munsi nawe utangiye
bishobora kuba byaguhindurira ubuzima, maze mu gihe gitoya nawe ukazagera ku rwego ruhambaye. Mu gihe gito cyane turabashimira mwese mwarebye iyi videwo. Ntimugacikwe no gukanda subscribe, mukande na like, musangize abandi, mukoreshe kandi mudusigire ibitekerezo byanyu muri comment aho hasi. Tuzongera tubane mu zindi videwo z'ingenzi n'izi ngizi n'ibindi byigisho byinshi cyane byagufasha kugera ku ntsinzi yawe, cyangwa se byagufasha gukabya inzozi zawe ukabona amafaranga. Ndabashimiye mwebwe mwahisemo kudukurikira.